Tubasuhuze bakunzi ba Rugira TV Show, dushimira abakoze subscribe, dusaba n'abandi kuyikora, n'abakomeza kureba video zacu bakaduha comment. Tubashimire mwese mwese aho muri hose, aho muherereye. Ubushize twari twabatumiye ko tuzasura muzehe Sindubaza Apollinaire, kugira ngo tugere iwe turebe. Mu by'ukuri we twahageze, ni inzu ubona rwose idakwiye kuba ibarizwa mu murenge wa Muhoza, kubera ko irashaje, irashaje cyane, amabati yarapfumaguritse, harava. Wenda turaza kuberekaho igice kimwe, ariko twagira ngo noneho uyu munsi tumusure. Ese aya mabati ko yapfumaguritse, byagenze bite? Ubuyobozi avuga ko yabumenyesheje, hari raporo dufite twaza kubasomera, ariko turagira ngo tumuhe umwanya atubwire muri make byatangiye bite kugira ngo inzu yisigare amabati yarapfumaguritse, kandi akavuga ko ubuyobozi yabwegereye ntibugire icyo bumufasha. Ijambo ni iryawe, muzeyi Apollinaire. Murakoze. Nanjye uko nabisanze nka gutya, urutambi rwaturikiraga mu murenge wa Nyakinama. Noneho ngiye kugera hano, abaturage barambwira bati: "Iwawe haguye amabuye y'urutambi." Ni mu murenge wa Nyakinama, ni ahagana he? Ni hafi aha? Hano ni aha munsi yanjye, no ni Nyakinama. Hepfo hafi y'uru rugo rwawe? Ye. Yego. Noneho aba bo hepfo barababaruye, njye kubyinjiramo nsanga abo hepfo bari kumbwira ngo nzabarurwa ngo ni umudugudu wanjye. Abaturanyi bawe bo barabaruriwe? Aba hepfo barabaruriwe. Bishyura, barabishyura. Noneho aho umudugudu agereye inaha, azaje kureba mu baturage be hano bugufi ba ruguru bakabaya. Aho ngereye hano barambwira bati: "Umudugudu yaje." Nsanga yamaze kubarura abacu ba ruguru. Noneho maze kubimenya, ndamwitabaje, abampaye uwo muhungu yari ntuza hirya, uwo ni profe yaratuye hirya. Ageze barambwiye ngo nagende banyandikire urupapuro ngo rugaragaza ibyo ngo ibyangiritswe hano. Banaraje barandeba, ndabibereka. Noneho ubwo bakimara kurumpa, ndujanira mudugudu, nawe arusinyaho. Ubwo mu bacu n'ubundi harimo abishu abakabaye. None igihe bakambwiye ngo ninje mu kagari ka Ruhengeri, ngezeho gitifu arambwira ngo ntabwo aransinyira, ngo atazi ibyo ari gusinya. Kandi ufite raporo yavuye ku mudugudu? Niko nawe yambwiye. Ubwo mba nsubiye ino, ngeze hano ku rutambi, nari mfite na nimero yabo. Noneho ku rutambi banyohereza Nyakinama. Nyakinama ngezeho ku murenge waho. Ubwo ni umurenge wuhe? Nkotsi, umurenge wa Nkotsi? Barambwira bati: "Ntabwo twakubarura uri uwo mu kandi kagari, atuzabarurwa n'iwanyu." Ubwo ngezeho kwa kubera kwirukanka nta n'ikintu kimfasha, numva ndi gucika intege. Ngiye ruguru, gitifu arambwira ati w'akagari ka Ruhengeri ati: "Nto nagusinyira ntazi ibyo nsinya." Noneho bakamburabuza, bakambwira bati: "Aho urutambi rwaturukiye ni Nyakinama, kuko naha bugese." Ubwo wa wundi uhakuriye nari mfite nimero ye, mu kumuhamagara n'abakozi bamumpaye, ambwira ko ari gukorera iburengerazuba, Gisenyi niyo ngo yari ari gukorera. Ati: "Nimbona ngarutse rukongera guturika mu bandi nzongera kugira kubarura," ati, "nawe hari igihe nzagushiramo." Ubwo kuva icyo gihe na n'ubu, noneho mba nsubiye kwa Madini, kwa mudugudu. Ese ko biri kundangirana, nkaba ndi kwirukanka nta n'ikintu kiri kumfasha? Ageze aba narambwiye ngo nabo nabikoreye, ngo nta n'icyo bamariye, n'uwatobokesheje n'ibati bamuhaga umufundi, bakamuha n'udukoresho, bakagenda bakamuha. Ubwo mudugudu yavugaga abo yabikoreye ni bande? N'aba. Abo yafashije guha amaraporo bakishyurwa ibyabo byangijwe. Urutambi rwaturikiye ahitwa muri Bugese? Ni muri Bugese. Ubwo ni muhe? Mu murenge wa Muko? Ni. N'abacu ba hano b'akagari ka Ruhengeri mu mudugudu wa Kabaya, akaba abo yakoreye bamwe barabishyuye. Ni wowe ni ukugezana n'ubu nturishyurwa? Ntabwo nigeze nishyura. Abakurikiye Noneho nyuma yaho, ngiye kubona abayobozi bo b'akarere, nabo nabibaganirije. Mwaravuganye? Nabibaganirije bari inaha mu muganda. Basiga babwiye mudugudu ngo azamenye icyo kibazo. Ubwo kwirirwa gikurikirana. Hari nka ryari icyo gihe? Ni mu gihe, ni nyuma y'urutambi, icyo gihe niho bakoze umuganda inaha. Abakurikiye Rugira TV Show, turagira ngo tubabwire ko muzeyi Sindobaza raporo y'ibyangirijwe n'ingaruka z'urutambi rwaturikijwe, bakaba bataramwishyura. Iyo raporo yarakozwe, ikorwa mu mudugudu wa Kabaya kuwa 30 z'ukwa kane 2023. Yabivuga iti: "Bimaze kugaragara ko hari abantu basigaye batabaruwe byangirijwe n'urutambi, dore ko hari komite yabaruye yasanze batari mu rugo, ndetse bamwe bakabarurirwa bike ku byangirijwe. Tubandikiye tubasaba ko hasubirwamo ibarurwa y'ibyangiritse. Noneho hari amazu yangiritse ku bisenge no ku nkuta, mwe hakaba hakaburwa amabati gusa, hari aho na komite itageze." Byumvikane ko basanze hari ibyuho muri uko kwishyura abantu bari bangirijwe n'urwo rutambi, kuko muri raporo y'umudugudu iravuga ko hari aho komite itageze, hari aho babaruraga inkuta gusa kandi n'amabati yangiritse. Ngira ngo nkawe urabona ko hangiritse n'amabati. Raporo yo kuri iyi ngingo iravuga muri iyi raporo ya mudugudu wa Kabaya, aravuga ko hari inzu ya Sindubaza Apollinaire ufite nimero y'indangamuntu, aravuga akaba atuye mu Isibo y'Ubupfura, umudugudu wa Kabaya, akagari ka Ruhengeri. Inzu ye ikaba yarapfumutse amabati, akaba ariko we atari yabaruwe, hakaba n'abandi nabo mwari mufite ikibazo gisa kimwe n'uyu nguyu Dusengimana Jean Dorape. Hari nabo, hari n'abandi, harimo n'abandi nabo bangiririjwe ariko nabo batigeze bahabwa amafaranga. Iyi raporo ngira ngo yasinywe na Mutwarasibo Dusengimana Jean Dorape ndetse n'umukuru w'umudugudu Mutuyimana Claudine ayisinyaho. Ni ukuvuga ngo hagendewe ku gufasha no gukemura ikibazo cy'ibyangirijwe n'iryo turika ry'urutambi, muzehe Sindubaza yakabaye raporo y'umudugudu arayifite, natwe yayiduhaye. Ngira ngo twayibereka niba bigize murayibona. Ngiyi isinyweho na mudugudu wa Kabaya muzehe atuyemo, ariko kugeza ubu kuva icyo gihe nta kintu arahabwa, ntabwo arabarurwa, ni ukuvuga ngo nta kintu yigeze abona. Hanyuma muzehe, ubwo nyuma y'uko bigenze gutyo warabiretse, inzu yawe nawe biracyava, ubu wabyitwayemo ute? Bitewe n'imbaraga nkeya, nkubitira bakanyohereza iriya, nageze ubwo mpagarara bitewe n'imbaraga nkeya, ariko raporo nkomeza kuba nakomeza kuzibika, ndi kuvuga nti hari igihe bizakomeza kunyobera, nkiyambaza ubuyobozi bwo hejuru, nkaba wenda nazijana hariya ku karere, nkazereka urwego rwo hejuru, kuko nabo bari bamubwe bati uzamukemurire ikibazo. Nyuma umurebye se uti usa nk'uri gukurikirana ngo urebe aho abigeze, Ubwo ndagiye. Kubera ko akarere kasize kamubwiye kati kuri iriya kibazo cya muzehe Apollinaire Sindubaza, yagusubije ngo iki? Yakoze ibyo akarere kari kasize kategetse? Nyuma yaho, uko bakabimutegetse, nabonye nta kintu ankorera. Noneho nanjye ngezeho ndavuga nti nimbona biri kunyobera, nzazamuka ndebe ko nagera ku karere, nongere mbisabeyo. Ubu nicyo utegereje, ariko inzu yawe n'ubu ngubu twabonye ko hari aho hari ibipfumure, irava Imwe amazi iminsi mu nzu. Imvura yagwaga iri kugwamo, noneho sinzi ukuntu nari mbonye turiya, mba ndavuze nti ibyari bihari mpita mbikuraho. Imvura yaragwaga mu nzu ugasanga haruzuye. Ariko n'ubu ngubu washizeho ririya rimwe, ahandi hose harasigaye haracyava. Haracava n'ubundi. Niyo mpamvu buriya hariya hari kubaha imvura iri kugwa n'ubundi bikaba kuriya. Yego. Kugeza ubu ngubu, mu gihe utarajya ku karere, ni iki wasaba ubuyobozi bwabasha kubona nk'iki kiganiro? Igihe ntaravuga ngo naje ku karere, wenda nakongera ngasubira mu rwego rwo hasi. Ese wigeze ugera ku murenge? Ku murenge wa Muhoza? Oya, ku murenge ho nanze kujayo bitewe n'uko nagombaga wenda koherezwayo na mudugudu. Cyangwa gitifu w'akagari, kuko niko inzego zikurikirana. N'uw'akagari ntabwo yigeze abinkorera. None kuki ushaka kuzajya ku karere? Ubwo kuba navuga Kubera ko ikibazo cyawe wenda bakiziho, bo bigeze kugitangaho umurongo. Ubwo nabo nabiganire nabo baje inaha bari mu muganda, ubwo bari muri uyu muhanda umanuka Nyakinama, niho bari gukorera. Nuko ubwo nkibibamenyesha, n'ubundi izi raporo nari nzifite, nabo ubwo nari naziberetse. Ubwo rero kugeza n'icyo gihe nta kintu cy'igisubizo nari nahabwa. Ni iki wasaba ubuyobozi kugira ngo bugufashe, ubu nawe ubashe kugira imibereho myiza, ari kuguha kukubarurira ibyangirijwe bakanakwishyura, ari ukugufasha mu buzima busanzwe, kuko bigaragara ko uriho mu mibereho mibi? Ni iki Ubundi wasaba muri ubuyobozi? byose, icyo bankorera nakwakira icyo bankorera, navuga nti nakwakira icyo. N'ubundi mu mibereho ubu nsa n'uwaheze inyuma y'abandi. Mu mikorere nta mbaraga, nta mirimo nkibona, ntacyo. Noneho nkavuga nti nareba iyo ndi kwerekera, nabona iyo ndi guturuka, ngasanga ndi inyuma y'abandi gutyo. Okay. Ubwo ubuyobozi hari nibo buba bwabibonye, ariko n'abadukurikirana nabo, hari uwifuza gufasha, twababwiye ko hari nimero mwamubona hasi muri description ya video. Ubufasha rwose kuri Muzehe Sindubaza, mwagira mwabumugezaho, mwamufasha niba hari icyo mwumva namwe mushoboye kuba mwagira uko mumugenza. Ubwo mwatuvugisha kuri iyo nimero rero kugira ngo tugire icyo twafasha umuvandimwe Muzeyi Sindubaza Apollinaire. Rero Muzeyi Sindubaza, tugushimire kubw'ikiganiro uduhaye.